Yese kandi zire kumeze neza cyane nkwifurize gukomeza kugubwa neza nkwifurize ibihe byiza kandi nkwifurize amahoro y'Imana ni nako nguhaye ikaze mu biganiro byacu mu makuru tugenda tubagezaho umunsi ku munsi ni update zigaruka kubigendanye n'umutekano politique diplomatie ndetse n'ibindi ariko kandi reka turebe byinshi bikomeje kugenda bivugwa hano ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo dore yuko hakomeje kuvugwa amakuru menshi nyuma y'ibitero bikomeye cyane umutwe wa M23 waje kugaba ku birindiro bijye bitandukanye byano ku ngabo cyangwa se ku ihuriro ry'ingabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Congo uko byakomeje kugenda bivugwa cyangwa se babikurikiye nk'uko mwabonye amashusho n'amavideo yakomeje kugenda agaragara hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga byaje kugenda n'ubundi bituma hari n'andi makuru menshi cyane agenda amenyekana aho byaje kugaragara neza yuko bamwe mu basirikare benshi batakarijemo ubuzima abandi benshi nabo baza kugenda bayikomerekeramo nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga cyakora mu itangazo ry'umuvugizi w'igisirikare cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ku rwego rw'intara Lieutenant Colonel Njigo Kaiko yaje gushimangira yuko ibibombe M23 yaje kugenda irekura nta muntu byaje guhungabanya cyangwa se ntawe byaje kwangiza icyakora n'ubundi abandi bagiye batanga amakuru cyangwa se bitangaza amakuru bisanzwe bikorera hano ku butaka bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo bakaba baje gushimangira ko ibi bitero byaje kugira ingaruka nyinshi ku basirikare ndetse n'abandi bagiye batandukanye hano ku butaka bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ni ingenzi online ikomeje gukurikira ngo ayikaze turebere hamwe byinshi bikomeje kugenda bivugwa tunarebere hamwe amakuru akomeje kugenda avugwa hagati y'u Rwanda ndetse n'u Burundi icyo ministre w'ububanyi n'amahanga w'igihugu cy'u Burundi yaje gusobanurira inteko ishinga amategeko y'u Burundi kubigendanya n'ibibazo yaje guhatwa bigendanye no kuba igihugu cye cyari kimaze gufunga imipaka muri rusange reka nizere kumeze neza ubana natwe umunsi ku munsi waba uri hano mu Rwanda birumvikana ndabizi bamudukurikiye muri benshi ku mugabane wa Afrika ku mugabane w'u Burayi Asia Australia Amerika ndetse n'ahandi henshi cyane uherereye reka nkwifurize kugubwa neza kandi nkwifurize ibihe byiza wifurize amahoro y'Imana cyane nkubwire ngo niba utarakanda subscribe cyangwa se niba utarakanda abone kuri YouTube channel yacu bikore nonaha kugira ngo ubashe kuzajya ukurikira amakuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi reka kandi nkubwire ngo ushobora gutanga igitekerezo gakandi like ibiganiro byacu kaba bana bisangiza ku nshuti zawe kugira ngo ibintu bibe byarushaho kuba byagenda neza cyane ngwaye ikaze rero turebere hamwe aya makuru akomeje kugenda avugwa turebere hamwe byinshi bikomeje kugenda bigaragara hano ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo dore yuko amakuru yo ni menshi amakuru akomeje kugenda hagaragara ni menshi ku mugoroba nibwo twagarutse ku nkuru zagarukaga ku bigendanye n'ibitero bikomeye cyane M23 yari imaze kohereza mu bice bigiye bitandukanye bya hano muri Sake akaba ari ibitero byaturukaga mu birindiro bya M23 biherereye by'umwihariko hano n'ubundi muri teritwari ya Masisi mu gace ka Mushaki hamwe mu hasanzwe n'ubundi hari ibirindiro bikomeye cyane bya M23 ndetse kugeza magingo aya ngaya akaba ari ibitero byaje kugenda bivugwa yuko byaje kwangiza abasirikare benshi cyane bamwe bakaba banahasize ubuzima cyane cyane abasirikare bo muri Sadeke ni Sadeke yari imaze igihe iye rero kugeza ubu ngubu Sadeke yari imaze igihe iburirwa ku buryo bukomeye cyane n'abasirikare n'abandi bayobozi bagiye batandukanye bahano ku butaka bwa Centrafrica bwa Afrika y'Epfo cyane cyane ko harimo abasirikare benshi baturutse muri Afrika y'Epfo bakaba baraje kugenda baburirwa yuko badashobora kuzahangana n'umutwe wa M23 kugeza ubu rero byaje kugaragara byaje no kwemezwa yuko M23 koko rwose idashobora kuzatsindwa uru rugamba nyuma yuko biri mu byigeze gutangazwa n'umuvugizi wa M23 mu bya gisirikare bwana mu bya gisirikare akaba ari bwana majoro w'ingoma uherutse gutangaza neza yuko Sadeke nubwo yigeze kubatsinda kuri inshuro ngo idateze kuzabatsinda muri uyu mwaka w'2024 bikaba bivugwa yuko ngo bakomba gukora ibishoboka byose
ngo Isadeke bakayirahira aho twinikaga ni mu gihe nayo ubwayo yaje ishimangira yuko yiteguye gukora ibishoboka byose ndetse iraza no gukora iyo bwabaga mu rwego rwo kugira ngo ibashe kurangiza iki kibazo kigendanye n'umutekano kimaze gufata indi ntera hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri rusange. Ibitero bikomeye cyane rero M23 yaje kohereza mu bice bigiye bitandukanye n'ubundi byaje guhitana abatari bakeya ndetse biza gutuma hafatwa n'abandi basirikare bagiye batandukanye bo muri FARDC nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga muri rusange. Ni M23 rero noneho kuri inshuro yaje kwataka yaje gufata icyemezo cyo kwifatiramo imbunda zayo noneho ikagaba igitero mu rwego rwo kugira ngo ibashe kureba uburyo yakwigarurira ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye bya hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu itangazo rero ryashyizwe ahagaragara na bamwe mu bayobozi by'umwihariko n'umwe mu bayobozi n'umwe umuvugizi w'ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo ku rwego rw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru Lieutenant Colonel Kayiko yaje gushimangira ndetse no kuvuga yuko n'ubundi uyu mutwe wa M23 wongeye kugaba ibitero bikomeye cyane ndetse akaba ari ibitero byaje gutuma n'ubundi ibirindiro byinshi cyane biza kugenda bihasiga ubuzima ndetse intwaro nyinshi ziza kuhangirikira ndetse akaba bivuga yuko M23 yaje gufata intwaro nyinshi ndetse bikaba binemera ndetse bikaba binemezwa neza yuko n'ubundi kugeza amagingo aya ngaya umutwe wa M23 waje no gufata abandi basirikare benshi nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga muri nkuko rero byakomeje kugenda bitangazwa cyangwa se bigaragara mu makuru yagiye ahanze. Umutwe wa M23 ubarizwa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biravugwa ko waje gufata abasirikare bagiye batandukanye bagera muri batatu ba FARDC. Amakuru yaje gutangazwa nyuma yuko kuri wa gatano ku mugoroba haje kuba imirwano ikomeye cyane mu gace ka Sake ni mu marembo y'umujyi wa Goma nyuma yuko byaje no gusiga n'ubundi M23 ifashe icyemezo cy'uko igomba no gutera uyu mujyi wa Goma muri rusange. Amakuru yaravuga ko abasirikare M23 yafashe bari bari mu mbizi mu bayigabyeho igitero maze ihita ibafata mpiri inica abagera ku 9 bose. Lieutenant Colonel Kayiko usanzwe avugira igisirikare cya FARDC yaje gushinza M23 gutera ikibombe muri Bilele ariko avuga ko ntawe cyakomerekeje cyangwa se ngo kigire icyo kimutwara cyangwa se ngo kigire uwo gihitana. Gusa ku rundi ruhande rwa M23 iyo ntabwo yari yagira ikitangaza kugeza amagingo aya ngaya. Mu mirwano rero yabaye ku munsi w'ejo hashize ku itariki ya 12 z'uku kwezi kwa mbere kwa Mutarama 2024 aho yari irimo n'ubundi huza umutwe wa M23 n'ihuriro ry'ingabo za RDC byemezwa neza ko n'ubundi iriya mirwano yabereye mu gace ka Birere gaherereye mu nkengero za Sake kuko amakuru akomeza kugenda tugeraho. Amakuru atangazwa rero na MCN avuga ko mu mirwano yahuje ingabo z'umutwe wa M23 n'ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya Kinshasa n'ubundi hari harimo n'ingabo za Sadeke ndetse hakaba ziri muri zimwe zaje kugira ikibazo gikomeye cyane dore yuko zaje kugenda zihatikirira ndetse izindi nyinshi zikanahasiga ubuzima nkuko amakuru akomeza kugenda abigaragaza. Abyemeza muri rusange ni mu gihe ingabo za Sadeke zaherukaga kuburirwa n'abatari bakeya bavuga yuko icyemezo bafashe bagifashe bahubutse kuko ngo badashobora n'ubundi guhangana cyangwa se badashobora kuba batsinda umutwe wa M23 umaze igihe n'ururwanira muri amashyamba usanzwe uzi gahunda nyinshi ndetse usanzwe uzi kata nyinshi wanitoreje muri amashyamba ya hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri rusange. Kugeza ubu ngubu rero reka nkubwire yuko kugeza amagingo aya ngaya ku ruhande rwa Repubulika Demokarasi ya Kongo batumije inama igitaraganya yo kurebera hamwe uburyo bakongera guhuza imbaraga mu rwego rw'uko bari kubona yuko M23 ikomeje kugenda ibafatana ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye ndetse bakaba bari kugenda babona yuko n'ubundi amaherezo bizarangira ibagiranye n'Ikinshasa mu rwa mukuru wa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ni ibitero bigabwe kuri izi ngabo mu gihe zari zitezweho gutanga umusaruro n'ubundi w'akataraboneka utaratanzwe n'ingabo za Yase cyangwa se iza Monisco ariko kandi ibi byose biri kuba mu gihe
Felix Tshisekedi Chilombo nawe yitegura kongera kurahira kuyobora igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri manda y'imyaka 5 dore ko azarahira ku itariki ya 22 ukuboza kuyo muri uku kwezi kwa Mutarama.